Ya nitwa Niyonzima Moses nkaba ndi umunyamakuru nkaba mfotora nkaba nkorera igihe.com. Ndabona ucyeye ku maso? Eh, birumvikana ndakeye cyane kandi ndishimye cyane. Eh, impamvu yo kwishima kwawe n'ukuri ruhande nayo natwibwire. Nitwa Rehema Muragije Imana, ndi umunyamakuru wa Life Radio. Uri umvute kuri uyu munsi? Ni ibyishimo, ni umunsi Imana dutegure ngo tuwishimire. Ntabwo turi bujye muri byinshi, ariko ndagira ngo mugire icyo mubwira abantu babakunda. Babakunda, abababazaga umunsi nk'uyu, abahoraga bumva babahanurira umunsi nk'uyu nguyu, ni kimwe ababwira, turahera kuri Rehema. Ikintu nababwira, murakoze cyane abantu bajyaga badusengera ngo tube tugeze hano kuri ino munsi. Ntabwo ari ku bantu bose bipfa kubaho, ni umugisha uva ku Mana. Turabashimirira abantu muri make bagiye badusengera bakaduhangayikira, turabashimiye. Wenda nanjye icyo nakongeraho, ni umunsi mwiza, ni icyiciro kimwe umuntu avuye amagiye mu kindi, mba ni ibintu byo kwishimira cyane. Turashimira abantu bose bagiye batuba hafi, kandi baracyakomeje no kutuba hafi no mu yindi minsi, turacyafite urugendo. Kandi ndumva rwose abantu bose turabashimiye. Buriya wawe ushobora kuvuga n'abantu benshi, ariko wawe burya uramumenya. Wawe uramumenya, tukiganira, tugitangira ibiganiro byo kubaka urugo, urukundo, ibintu bisa nk'ibyo. Nahise mbona rwose ari uwanjye. Kuri uwo munsi nari tukiganira, nabonye ko twese twatangiye guhuza, mpita mvuga ati uyu ni uwanjye. Nanjye nkomereza aho nyine, ndatereta fatiraho, birakunda, aho bigeze murahabona, kandi nawe biri kwerekeza kugira ngo tubarebeshe amaso. Arihariye cyane, ndetse cyane ni byinshi namuvugaho, ariko ni umuntu nyine utari gose, arihariye, nta wundi muntu nabona usa nka Moses. Afite byinshi byiza, namukundiye. Nakunze ko ari umunyamugisha, nkunda ko ari umukristo, nkunda ko yitonda, aciye bugufi. Ni byinshi, ibyo ni bike mu byo navuga. Dusoza, hari icyo mwakongeraho Moses? Icyo nakongera ni uko Rehema ndamukunda cyane, kandi ndizera ko tuzubaka urugo rwiza twubakiye ku Mana, ko Imana izatwubakira. Ndumva ari ibyo navuga. Ubukwe buzaba tariki 13 z'ukwezi kwa 6 2020. Turabatumiye, nitubabona tuzishima.